navuga byinshi kereka madamu agize nawe icyo avuga ari naho ngera nkumva ineza y'Imana njyewe mvuze bwakira bugacya twahujwe n'Imana ntawampaye pasi ntawampaye pasi waje mu mugambi w'Imana rero ndagukunda by'indani bitari agahararo ntabwo ari iby'uyu munsi bizarangira ejo ahubwo ni iby'iteka ryose mvugira ngo amina amen singukundo rwo kugira ngo abantu barebe nago gukundo rwo kugira ngo twemeze oya njye gukunda rwinshi cyane ruri mu mutima wanjye kuva natangira gukunda kandi nzakomeza ngukunde nk'uko nakunze ntabwo ruzagabanyuka ruhora rwiyongera kugira ngo rugabanuke rukomeza rwiyongera murakoze cyane kuduha ikaze tunezerewe no kuba mu rugo rwanyu ubundi buyoya ni muntu ki ariko dukeneye no kumva umufasha wawe asuhuza abantu ikaze tutahawe n'umutima w'uru rugo nyamara dukeneye ikaze rye murakoze cyane ndabashimiye cyane kandi mbahaye ikaze mu rugo rwacu mugubwe neza turabakunda Amen. Amakuru yanyu turashima Imana tukinjira hano twabonye ndo ubundi buya ni umuntu uhorana morale ni umuntu bigoye kuzabona yijimye mu maso ku ntibe ari imirebere yanjye nagiye mbona harimo akantu k'akarusho rwose muziho guhora cyane mu maso guhora ubona nyine hari morali murimo ariko bigomba kuba ubu ngubu byisobanura kurenza uko hari twari tubizi imbere itariki eshatu ya urakoze cyane Frola ni ukuvuga ngo mu by'ukuri biragoye kugira ngo uzabone wiyoya ndakaye ndi umuntu uhorana ibyishimo kuko hari aho tubikura aho dukura ibyishimo n'amahoro nta handi ni muri Kristo Yesu ariko noneho by'akarusho nabaga ndi jyenyine ariko ubu noneho urabona ibumoso bwanjye hari uhicaye umurerwa Florence umutima wanjye bon no kuvuga ngo turashima Imana mu by'ukuri yabanye natwe yadukoreye ibikomeye tutabasha kurondora pe hari ubwo abantu bibwira ngo kubona Imana ni ukuyibona mu maso cyangwa iki ahubwo Imana tuyibona mu byo idukorera ibyo Imana yadukoreye mu minsi yatambutse byose ku itariki eshatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri nibwo noneho twabonye Imana mu buryo butangaje itariki itazibagirana mu mateka yacu mu by'ukuri aho byari bigoye bikomeye twaciye mu ntambara zitoroshye kugira ngo iriya tariki eshatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri igerweho sinzi niba nanyuramo gakeya dufitanye amateka cyangwa se urugendo rurerure jyewe mukunzi wanjye ariko nabanyuriramo gakeya uburyo Imana yatugiriye neza mu by'ukuri dutegura ubukwe bwacu twagiye duhura n'ibizazane byinshi ariko icyaje gukomera cyane
gituma twiheba tuvuga tuti ubukwe ntibukibaye nubwo naburaga umubyeyi wanjye papa umbyara twamubuze mu myiteguro y'ubukwe duhura n'ikibazo gikomeye ha handi umwana w'umuntu yiheba akavuga ati bas nubukwe ntibukibaye ariko ya mana irindi sezerano ya mana irindi jambo yavuze kugeza risohoye niyo yakomeje kubana natwe turayibona pe mu byukuri tujya kwandikisha umurenge nari mu kazi nohereza umukunzi wanjye kwandikisha umurenge agezeyo twashakaga itariki 27 z'ukwezi kwa 10 ku murenge barabyanga ngo bagomba kuduha ku itariki 28 kuko 27 abantu bari bamaze kuzura donc bivuze ngo twebwe twagombaga gusezerana ku 28 arampamagara ndi mu kazi arambwira ndabona bidashobotse kerekuje na ukamfasha tukinginga ariko ubwo mu rugo nabo bari kumbwira ko umusaza ameze nabi papa umbyara ndimo mbabwira uburyo bagomba ko ndimo mbabwira uburyo bagomba kumuzana kwa muganga bamuzanye kwa muganga Kanombe ku bitaro nibwo nahamagaye Sheri ndamubwira kere kanze noneho ngufashe ibyo byo ku murenge turebe tugeze ngeze ku murenge sanga bakaniye ariko bagizeho baratwumva baduhita ariki twabasabye 27 z'ukwezi kwa 10 bakimara kuziduha ubwo nibwo nabwiye Sheri ndamubwira reka tugende noneho ikanombe tujye kureba papa bamuzanye mu bitaro ameze nabi urumva ntabwo nari namubwiye ko arwaye kugira ngo anatuze tugeze ku bitaro tugiye kwinjira muri umuna wanjye abarampamagaye arambwira ngo muzehe birarangiye iyo tariki muzehe yapfiriyeho yapfuye ku itariki 27 z'ukwa 9 nanjye mvuye ku murenge gusaba itariki 27 z'ukwa 10 kare ubwo ngomba gusezerana byabaye intambara ikomeye mu gihe gitoya cyari gisigaye kugira ngo ubukwe bube kubura umubyeyi ntabwo byari byoroshye ariko muri iyo minsi turi mu rugo hari umukozi w'Imana waje turiho dusenga aratubwira atari ko Imana ibarinze amarira ku munsi w'ubukwe bivuze ngo Satani yashakaga ko umubyeyi tumubura ku munsi w'ubukwe ariko Imana yaturinze ayo marira imucyura imbere y'ubukwe hanyuma nk'uko mubizi ntabwo byoroshye ariko dukomeza kurwana intambara tutegura ubukwe mu bihe bitoroshye bigera kuri finali sasa tubona imana ha handi ibintu byari bigoye umunyarwanda yaravuze ngo ntawutinya inzu ntawutinya ishyamba
bivuze ngo ubukwe umuntu utarakora ubukwe aba yumva ari ikintu hari gisa n'icyoroshye ariko ubukwe ni ikintu gikomeye cyane ariko nanone nkagendera ku magambo meza umubyeyi wanjye mama mbyara yakundaga kumbwira ngo we humura ubukwe buzaba ku munota wa nyuma Imana izigaragaza akambwira ngo impamvu Satani arwanya ubukwe ntabwo yigeze akora ubukwe impamvu Satani arwanya ababyeyi batwite ntiyigeze abyara weho tuza ushyira umutima hamwe Imana izagukorera ubukwe buzagenda neza pe ariko nanone nkahagarara ku isezerano nanone Imana yasezeranyije nkiri n'umwana mutoya umubyeyi agakiza Imana yasezeranyije ubukwe bwiza bw'igitangaza rimwe na rimwe amajwi ya Satani akajyaza akanyihebesha nkatekereza ko ku rundi ruhande ari urupfu ubukwe ubukwe nkiri umwana gutese nkatekereza ko ari urupfu ariko Imana yadukoreye ubukwe ndatangara kuri finali hahandi ibintu byari byayoberanye neza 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 navuga byinshi kereka madamu agize nawe icyo avuga ari naho ngera nkumva ineza y'Imana njyewe mvuze bwakira bugacya urakoze cyane turifuza ko tushaka kumva ijwi rye atubwira ibintu yabonye Imana ubukwe ni umuhango umuntu asobanukirwa iby'ukuntu ari Imana imushyigikira ku ntiburyamo ikawizirikaho nyine umuntu abibona iyo yabukoze ubwo abibona hari n'ibyo abona akaburi gusobanura akaburi uko abyita ati ni Imana turifuza kumva ku bwawe wabonye ite Imana muri iriya miteguro no mu gusozwa k'umushinga nyirizina murakoze cyane nanjye rero nabonye imirimo y'Imana itandukanye nabonye Imana ikora nabonye ukuboko kw'Imana ni ukuri nyine byarandenze tugitangira gutekereza umushinga w'ubukwe njyewe narasengaga cyane ariko nkasenga nkabona wenda sheri we nta n'ikintu bimubwiye ariko nkatekereza nkavuga semana tuzatangira ubukwe burangire neza cyangwa tubukore buryohe nk'ubwo njya mbona abandi bakora nkumva ni ikintu kingoye so bituma rero mfata umukoro ukomeye cyane niba navuga ngo ni umukoro wo gusenga nkasengera umushinga ndasenga nkajya nsenga ibihe bitandukanye byanjye ku giti cyanjye hamwe n'Imana noneho ikintu cyatumye nanone nkomera umutima cyanyeretse ko ndi kumwe n'Imana cyanyeretse ko Imana iri kumwe nanjye umushinga turimo gukora cyangwa gutangira cyangwa turimo gutegura ubwo nsenga ni ukuri ntabwo ndi umuhanuzi werekwa cyangwa ngira ariko njyewe Imana yansanze mu nzozi inshuro zigera nko muri ebyiri twateguraga ubukwe ni amashimwe akomeye cyane twateguraga ubukwe mu kwezi kwa cumi icyo gihe nasengaga turi mu kwa gatanu dusenga nyine dusengera ubukwe bwo mu kwa cumi kandi nanjye numvaga mbushaka hafi kumva nashaka ubukwe pe noneho ndangije Imana mu by'ukuri ni Imana yaje irabimbwira mu nzozi irambwira ngo itariki eshatu z'ukwa cumi n'abiri nibwo buzakora ubukwe ndavuga what kandi nyine nabyukaga no mu bicuku nkasenga nkabona nkavuga ubwo rero si Imana yabimbwiye kongera nkabyihorera nkongera nkasenga nanone mbona nanumva ijwi nanone irambwira ngo itariki eshatu z'ukwa cumi n'abiri
nibwo muzakora ubukwe. Ubwo bwa kabiri nahise mpamagara Sheri mu gitondo ndavuga ngo uze kundebera kuri kalendari undebera itariki 3/12 uyu mwaka umbwire umunsi wariwo. Arareba ako kanya kuko we telefone ye irinto irimo kalenda, yararebaga nkasanga ntabwo iregeye neza, ahita ambwira ngo bizaba ari Saturday. Ndavuga ubwo rero nibwo tuzakora ubukwe. Mbikonfirima gutyo, aravuga ngo kubera iki se? Ndamubwira nti duhura nzakubwira uko byagenze. Ubwo mba nabimutekerereje kubera ko nawe ni umugabo ushima Imana kandi yemera Imana cyane. Twebwe twumviye date y'Imana, kandi kugira ngo mpinyuze numve ko iryo jwi ritari rya Satani cyangwa atari ibindi bintu byo kuvuga ngo naravangiwe, nuko nabisengeye bikaza inshuro ebyiri kandi najya kureba nkasanga koko ni kuwa gatandatu. Noneho iyo tariki turayubahiriza. Twagize ibintu byinshi bishaka kuduca intege, batubwira mubishyire ku cyumweru kubera ko benshi muri famili na badivantiste abandi baba bari mu bindi bintu bitandukanye nyine business n'ibiki, bavuga mubishyire ku cyumweru. Dutsimbarara ku itariki yacu, tariki 3, kubera kubaha Imana pe. Itariki y'Imana. Twize tudashidikanya ko iri atariki ari y'Imana. So noneho ngiye najyaga mbona bigiye kuncanga turimo gutegura ubukwe. Iyo nabaga ngenda ndi mu nzira ndi mu mujyi numva ibintu byayoberanye, amafaranga wenda yabuze iki, nkabwira Imana, nkavuga Mana wibuke ko iyi tariki ubyibuke ko ari we wayimbwiye, ubyibuke. Nkayikomeza mbyibutsa gutya Imana. Noneho kandi kandi nanone katumye nshima Imana. Ayo ni amashimwe y'Imana ndimo gushima ku bukwe bwacu, ukuntu bwabaye bwiza kandi bwabanje gutegurwa n'amasengesho, bwateguwe n'amasengesho n'ubusabane bwacu n'Imana. Iyo biba atari twebwe no gusabana n'Imana, ahari byari kugenda nabi pe. Imitego myinshi Imana yakuyeho kubera ko twayumviye. Hanyuma harahanjiraho ndimo ndasega, none umukozi w'Imana arambwira ati umunsi wanyu ndawejeje nkuyeho imvura, turi mu gihe cy'ituma n'imvura ariko nta n'akavura n'akamwe kazagwa. Noneho ndangisha ako kantu nako nkatega Imana, ndavuga Mana umukozi wawe yarambwiye ngo itariki 3/12 nta mvura izagwa, imvura niyibeshya ikagwa nzamenya ko atari we wabimbwiye pe. Imana nabwo ngiye kubona mbona iduhaye umucyo bimera neza. Kubw'ibyo rero njye nabonye imirimo y'Imana kubera twarayubashye kandi twakomeje kugenda, twaragerageje, ntabwo twujuje inshingano z'uko Imana ibishaka twitwara, ariko twagerageje kugendera mu kirenge cy'Uwiteka. Imana ibana natwe, iradufasha, idufata akaboko, iradukomeza, idutegurira ubukwe bumera neza, imitima yacu irishima, iradukomeza nyine, turashima Imana. Imana yabye icyubahiro kufula. Ntabwo sinabona uburyo nshimira n'abantu batubaye hafi, kuko baravuga ngo ubukwe n'abantu, ubukwe n'abantu, kuko narabibonye. Ubaye uri wenyine ntacyo wakishoboza. Mu by'ukuri hari abantu batubaye hafi, sinabavuga ngo mbarondore, ariko nabo bariyizi pe. Aho bari mpora mbasabira umugisha ku Mana, Imana yo mu ijuru izabibiture abantu batubaye hafi mu buryo bwose bushoboka, baturwanisha ishyaka kugira ngo ubukwe bwacu bugende neza. Mana yanjye, ni benshi, ni benshi, ni benshi cyane bahabaye, bararwana, barakotana kugeza umugambi w'Imana usohoye. Ni ukuri turacyafite amashimwe yacu, turacyafite amashimwe mu mitima. Ibyo Imana yakoze byo ntawabirondora cyane. Kandi turacyayiragiza n'urugo rwacu kugira ngo ikomeze itwubakire urugo pe. Imigisha ababyeyi badusabiye ikomeze itwomeho iteka ryose. Yego. Abanyarwanda baravuga ngo bijya gushya birashyuha. Mwadusangiza igitangaje Imana yakoze mu kubakonekta.
kuba connecta nk'abantu mufite uko uko biri kose mufite uko umwami nani hari giye usanga ari uburyo buri tragique connection ziraguriyo none birancanze ukumva nyine isa niyagucanga koko ariko bikaba byari kuzasohoza finale yabyo gusohoza umugambi w'Imana kwa kundi Imana iba yarabitekereje ikaba ifite dossier yawe wagendera mu nzira ukwiye kugenderamo bigaca muri izo nzira nyine ari connection y'Imana yaje usangiza ku ntikuple Imana yaje kuyikonekta nibyo nibyo koko uburyo namenyanye na Shedi n'uburyo butangaje n'uburyo butangaje no kuvuga ngo njyewe nabanje kumenyana na mabukwe mbere niwe twabanje kumenyana ambere umubyeyi mwiza njyewe nari nzi ko abana afite bose bashatse nta mwana gifite mu rugo nkabona abuzukuru niho nabonaga mu rugo bo kera kabaye njye wamfata nk'umwana we pe imirimo y'Imana iratangaje njyewe nagiye kubona mbona umunsi umwe ndiyo mbona umukunzi wanjye ubu ngubu turi kumwe arashe araza arasuhuza ma uraho ati uraho mwana wa ati si umeze utamubaza amakuru nyine njyewe mpita njya mu rujijo ariko naramubonye mbona ni umukobwa mwiza umutima wanjye rwose ujya ahandi ntangira gusigarana ikibazo cyo kuvuga ngo se uyu ni umukobwa cyangwa ni umumama akigenda mu turimo tw'inyuma no gusuhuza abuzukuru nibwo nabajije mabukwe ndamubaza se koko uriya ni umukobwa wawe ati yego yitwa ndese arambwira yitwa Flor umurerwa abwira uzi ko mfite gashiki kanjye kabucuri wacu kitwa Flora ataha ati ntiwumva ati ariko ko mbona ushaka wamukunze nguha umukobwa wanjye ndavuga nti namukunze rukuru ariko turi kwiganirira gutyo bisanzwe ndavuga nti namukunze pe ni umukobwa mwiza ndamubaza ese ni umukobwa cyangwa ni umumama arubatse ati ni umukobwa ndavuga nti wabona nta wamenya simbizi ubushuti bwanjye n'amabukwe bukomeza gutyo ariko urumva uwo munsi nahakuye akanimero tukajya tuganira kuri telefone kumbi akorera i Kigali nanjye niho nkorera kubera akazi akora ko nkora ntitubone n'umwanya wo kubonana umwanya ukaba wo kuri telefone gusa ariko nagira gutya namubwira nti ngiye i Kayonza kwisurira umukecuru wanjye ati reka tujyane basi ubwo tukajyana tukajya gusura umukecuru ariwe mabukwe ubu ngubu nubaha cyane nkunda tukajya kumusura ntabizi ko azambera mabukwe vrema uko tugenda turushaho kubana ngenda mbona imico yiwe ariko kandi imico y'umwana ntabwo wayitindaho uzi umubyeyi we ubundi abanyarwanda baravuga ngo umuhanga wo kurambagiza arambagiza umubyeyi kuko imico y'umwana kamem aba ari iy'ababyeyi ayikura iba ifite inkomoko ni ukuvuga ngo rero muri uko gukundana
gake gake twaje kwiretrova havuye mu rukundo rwa nyarwo uko ambera openi nanjye kamubera openi urukundo rurakura kuri finali rero reka tuzagira ikibazo cyo kubibwira ababyeyi mvuge nise ubu umubyeyi wanjye koko ndajya kumubwira ko umukobwa wari we ngomba kugira umugore ndamuhera busa ari bubyemere se numva ari ibintu bidashoboka noneho nabwiye Sherini rero ibyiza nuko ari wowe ubanza kuyimuganiriza ukabimubwira ndamubwana ariko ntabwo simbyiza neza ko ari bubyemere ariko yarabimubwiye ati ndashaka kuzakwereka Sheri wanjye kandi rwose afite gahunda tugomba no kubana nk'umubyeyi wese yarishimye avuga ati rwose nta kibazo ni karibu uzanzanire umukwe murebe noneho Sheri yarabubwiye ati erega uramuzi ati si ndamuzi turamuzi nindeshe arakubwira ngo ni buyoya arabwira ati reka ntabwo bishoboka umuhungu wanjye ataya arabwira ati nyamara nibyo ubwo se mwakundanye ryari mwabana mwe murahisha ko nzi ko ari umuhungu wanjye ko nzi ko yakubonyeho rimwe ubu aravuga ati reka mbitegereze ariko finaruma noneho ngiyeyo iwabo nagiye noneho nk'umukwe sinagenda ngo nk'umuhungu we yari asanzwe azi w'inshutiye abona bya bintu biri seriye abona ni ibyanyabyo mu by'ukuri uburyo twamenyanye nyine ni uburyo butangaje ariko kugeza ubu ngubu rwose mabukwe wanjye ndamukunda cyane ndanamwubaha cyane ariko yambyariye ngo yambyariye umugore mwiza cyane nkunda twuzuzanya ngira inama nkamugira izindi dufatanya tugasenga ibibazo duhuye nabyo tukabibwira Imana kandi ikatwumva nayo nuko aho niho urukundo rwacu rwatangiriye none dore aho rugeze ubu ejo bundi muzongera kudusura noneho turi batatu ubu nicyo gisigaye kuko tugomba kuba kwagura umuryango ndumva ari ibyo dusangize ukuntu kujya kwintroducinga mamaho Sheri wawe igomba kuba yari mission igoye ni ibintu uretse ko wenda utumvaga ko wenda yanabyitambika ariko wari ufite amatsiko y'ukuntu ari ubyakire ukuntu byabaye ubwiru kugeza ku munota mushimye ko abimenya byatinze gute wagiye gute mama uko biri kose usanga umuzi usanga uzi kumujera iyo umushaka w'ikintu ufite uko umutwara izo tekinike zabaye izihe kugira ngo wintroducinge iyo gahunda mama atarazi ntabwo byari byoroshye ariko nanone ntabwo byankomereye cyane ntabwo byankomereye cyane kuko mama ni inshuti yanjye kandi ikindi cya kabiri aranyizera cyane ikintu mubwiye kugira ngo apfe kugihakana kiba cyamucaringinze cyane rero mama njya kumubwira nyine ko Sheri ari we tuzabana ashaka kuza kumwereka byabanje kumbera ikizamini ntekereza ukuntu uri butangire kubimubwira kuko
yajyaga aza mu rugo tugateka tugasangira tukirwa dutera amastori tureba amafilime ukaba nyine agataha tukamuherekeza ubona nyine ari umwana mu rugo nyine twese abifata gutyo ku byo yanagiraga gutya akavuga ngo ako noneho ndumva nkumbuye umuhungu wanjye avuga uyu nguyu avuga wamuhamagaye se urumva noneho ndangije ndavuga ubwo twabanje kubivuga nabo na shera nambwira ati wowe ushaka ukuntu bimubwira kuko njyewe simfite uburyo natangira mbivuga so rero naragenda bimubwira nyine mubwira ko ari uyu nguyu abanza kumbwira ngo ndimo kumukinisha ndamubeshya ngahubwo ngo nimubwire uwo ari we by'ukuri ndangije mubwira ko ari we arabyemera ego aza kubyemera ko ntabwo yari kumva ko mukinisha kuko aranyizera hari ubutumwa wumva wagenera abantu badukurikiye bari ahantu hatandukanye turaza kubya dutinda mwihangane nta kintu wumva ushaka kubabaza ntacyo nk'umuntu ukunda imana nk'umuntu wibamurika mu maso gatigati nk'abantu mukunda imana nk'abantu mwubakiye ku mana mu rugo rwanyu ni iki mu byanditswe byera ni iki ni irihe somo rikubangukira bitewe n'ibintu unyuzemo muri iyi minsi hari ukuntu n'indirimbo usanga hari igihe umuntu avuga ati muri ibi bihe niba hari indirimbo yafashe umutima wanjye niyi bitewe n'ibihe umuntu arimo hari n'isomo umuntu yibuka niyo yaba atibuka neza aho ryera ariko akaba azi ibintu birimo bati ibi bintu ni ibyo biri gusohoreraho ndi kuryibuka nkabona nibyo ndimo niyo sezo ndimo niyo sizoni ndimo nibyo bihe ndimo byansohoreyeho ni nk'iki kuri wowe kigufasha iyo wibutse ni ibihe byanditswe bibuka ukavuga uti ibi ngibi biri kumvugira ibintu ndimo muri iyi minsi mu by'ukuri hari ijambo ry'imana mu baheburayo ibice cumi umurongo wa 37 Heburayo ibice cumi umurongo waho wa 37 kumanuka ukagera ku wa 39 haravuga ngo haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazatinda ariko umukiranutsi wanjye azabishwaho no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu iri jambo ndarikunda cyane ni jambo rivuga ngo haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazatinda ngo ariko umukiranutsi wanjye azabishwaho no kwizera umukiranutsi wese nta kindi kimubeshaho uretse kwizera iyo hatabaho kwizera imana yadusezeranyije ko izadukorera ubukwe tuba twarabivuyemo tugitangira umushinga tuba twarabivuyemo iyo hataba kwizera ko ari imana yabidusezeranyije nkimara kubura umubyeyi mba narahise mva mu byo gutekereza gukora ubukwe ariko iri jambo ryarankomeje cyane niki gishobora gutunga umukiranutsi nta kindi ni ukwizera kwizera konyine niryo jambo ryabanye nanjye
mu bihe byari bikomeye bitoroshye kugeza n'uyu munsi wa none ndetse n'iteka ryose. Ariko kandi hakaba indi ndirimbo ijya ingarukamo, indirimbo papa yatwigishije tukiri abana bato cyane kugeza n'uyu munsi wa none. Iyo ndirimbo yari yari nk'indirimbo yubahiriza urugo rwacu, kuko iyo twajyaga kuryama twabanzaga kwiririmba, yajya kutwigisha ijambo ry'Imana tukabanza kwiririmba, mbese yari indirimbo y'umuryango twese. Indirimbo y'ijana na mirongo irindwi na kane ivuga ngo jyuba amaso. Jyuba amaso wowe muntu wizeye, mu gitondo jya wisunga Imana, kuko umwanzi yoshya bataba amaso ngo abagushe kuko abanga. Ngo jyuba amaso hose mu gihe cyose, jyuba amaso ni munsi ndetse na nijoro. Yego, urakoze cyane. Turi kugana ku musozi w'ikiganiro twagiranye namwe. Ariko mbere y'uko dusoza tugera ku musozo uko twatangiye, ni mwe mwaduhaye ikaze, kandi iki kiganiro kiri guhumuramo urukundo rufatika. Kubw'izo mpamvu ngiye kubasaba buri umwe muri mwebwe, ibi biganiro tubikoze tuba tujya ngo byinspire abandi, abantu uruta bakurusha ubutunzi. Hari abakuruta bakurusha ubutunzi ariko batemereye Imana kubabera umuyobozi mu mushinga nk'uyu nguyu ngusohore. Abo bantu bazaryoherwa n'ibyo mwavugiye muri iki kiganiro, ariko n'ijambo ry'urukundo ritagombye kuba ari iryo kuvuga ngo utegereza ryo muri Bibiliya, riri romantike. Turifuza kumva urimubwira. Turabizi, ndabizi ufite menshi, ahubwo wenda ikibazo kiraba choice. Choice ni banza biri bukugore kumenya ngo niri umubwira muri aka kanya, ariko ni menshi. Nzi ko umubwira menshi. Ano murayo ijambo rimwe nawe niwe wasorezwaho nyuma y'ibyo uramubwira nawe akarikubwira. Rwose tubahanze amaso. Murebana mu maso byawe byiza kurushaho. Hari akajambo gikunda kuyandikira muri mesaje tunicaranye nahano bakibuka. Kibuka bakibuka ajya akunda kunyita Rudasumbwa. Nanjye mfite ukundi njya musubiza, ariko mu by'ukuri twahujwe n'Imana, twahujwe n'Imana. Ntawampaye pasi, ntawampaye pasi, waje mu mugambi w'Imana. Rero ndagukunda by'indani bitaragahararo, ntabwo ari iby'uyu munsi bizarangira ejo, ahubwo ni iby'iteka ryose. Mvugira ngo amina. Amina. Niho ukuntu nawe agiye kubikora. Mupfayagiza nyine nawe ndamukunda cyane, kandi buri gihe ndabimubwira. Ihangane ubishyiremo kuzi kamera zidahari, ubimubwire nk'uko mbara mbikubwira. Nanjye ndabikubwira buri gihe ndagukunda, kandi ntago urwo ngukunda ntabwo ruzagabanyuka. Ntabwo ngukunda urw'agahararo, si ngukunda urwo kugira ngo abantu barebe, ntabwo ngukunda urwo kugira ngo twemeze. Oya, ngiye gukunda rwinshi cyane ruri mu mutima wanjye kuva natangira gukunda, kandi nzakomeza ngukunde nk'uko nakunda. Ntabwo ruzagabanyuka, ruhora rwiyongera, ruhora rwiyongera kugira rugabanuke, rukomeza rwiyongera rwiyongera rwiyongera. So
rero nyine I love you so much. Ndagukunda cyane. Thank you so much. You're welcome. Murakoze ku inspiringa abantu dukurikira ahantu hatandukanye. Imana ibahe umugisha. Banejejwe no kuba hano. Kandi turizera ko Imana yagerageje kutuba bugufi kugira ngo ibiganirirwe hano. Ibi bihesha icyubahiro. Yego. Asante sana. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.